Hi guys. Actually, mambo na imbi buze telefone, nari nzamuye telefone ngira ngo mbanze ndebe ko iriho itoshe, hanyuma ndatetse mva nari nkumbura inyama kandi inyama ntabwo nemerewe, ntabwo nemerewe ngo sinemerewe, ahubwo muri rusange twese ntabwo twemerewe kurya inyama kenshi, noneho harimo n'abatazemerewe. Ubwo rero ikintu gihari, dore ndatetse, ngiye guteka na nudozi, ariko ngewe nkunze kuzivanga n'ikirayi, hanyuma ariko ugomberetse dina yanjye kugira ngo dusangire. Ubwo turasangira, mwe turasangira mudahari, ariko ariko mwari inzoga zibaho. Mu byegereze dusangire ku mutima, njye ndi mu kanwa. Yego, hanyuma mu kanya ndaje batere story. Hey, ndaje batere story ishyushye. Sawa sawa abashu mva tanya noto nababwiraga ngejeje kure, nashyizemo n'ubunyobwa mba nudozi, ngewe nzishyiramo ibintu byinshi kandi mama wanjye wanyigishije kubikora, umva nshyiramo ibintu byinshi ku buryo nimucunge nabi, namwe nzabashyiranamo n'abashari banyu. Kandi ndira ubunyobwa bushya cyangwa nibushya ubundi nze kurara nirukanka. Ego, ubu ni ibintu bigiye gushya. Aya, mwabonye ibigufa se? Mwabibonye ko nta mikino twe tuba twanajabuye? Hi guys, kuba mfite igiti, excuse me, muzima ndabikuramo se? Ndareka kuzabipostinga kuko ntuzi umubiri. Kuba mfite igisiko gishaje ndabibatuye no kubanza, ariko ejo nabwiye umukozi wanjye ko nzamukubita amafaranga akampambura, abikunda kubi amubwiye ako gaserivisi, kuko nzamukubita ibiceri akampa serivisi, ibyo bintu biramunezeza, nawe mugahita mbwira ngo ngumana ngo kumabuja. Mbese urangaje yakoresheje asa nko kumbwira ati kumabuja, uri icyana cyiza. Kandi se shamu mbwiye ngo nzamukubita angahe? Namukubise agahenda abana, nzamukubita igihumbi, wanike yose. Reba ukuntu ibintu byanjye byose ari byinshi. Nzamukubita inote y'igihumbi, urumva nataha avuye mu kazi nyangira umukozi utaha azahita ajya kunywa inzagwa muri karitsiye. So guys, shandananiwe dore za nudozi navugaga na maskusiteka, hanyuma nda ahantu hatabona keretse ndamutse ncanye amatara yose ayo yose kubisa murayabona, n'ariya yose adacanye mbona hejuru, ariko ntabwo ndi buyacanye kuko ndananiwe. Turangije akazi tuvuye mu nama ndananiwe, kandi ejo nasinziye akantu kangana kanzigurunya. So rero story nashaka kubabwira ntabwo nayibabwira ndya ko kuvuga urya ni indisipurine makoro ya mwanga ni indisipurine, nakwibaza se nabaye disipurine ryari kikandenga, ariko mbitekeje ndavuga shari kamanza ndyame inkuru nzazivuga ejo nabwo ni umunsi tuzabyigaho. Halo, ninde neza iki gisuko se, ninde ngitije shanza ajya gushyiraho tinti cyangwa nzasuka ibindi bintu nzahindure look kuko tentire nyifiteho, nawe ifite tentire shara abashu, iragenda irasaza. Ubundi ngewe ibintu bijyanye n'umutwe mbiburira umwanya kuri rwa rwego ngenda nkanasa nabi cyane kuko nta mwanya mba mfite. So nari mfite tentire iragenda irasaza iba nk'ifumbire y'imborera, yarashaje iba nk'ibiryo byagagiye mu nzu itarimo nyirayo. N'ukuntu mvuga story ziteye isesemi, ngiye kurya babirenze ko shawe ntabwo ari byo. Don't mind ubusazi bwanjye, don't mind
normalement ngamba serious muzabibaze abasore banereta hanyuma sha de kamanze nje ubundi nje kurya matuza ejo nzabavugisha nzabavugisha na ubundi naniwe cyane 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 abashiri and kubere ko kuntu umutwe wanje naho hambuye umeze aho wa mukobwa wanjye wo mu rugo mfite umukobwa umeze nka cowboy cowboy wanjye yari yagize yari arimo aragira aramambura amaze kubikata nyine kuri 1k yiwe ku mpumbi iwe kabisa kari kabaye osha nakuyemo amajwi ko harimo indirimbo yandi harya ntabwo nzi nyirayo ako hazamo copyright nyine We are done, we are done. We are done. Hey, hello. Hi guys. Adija, umva ahantu rwose urihangana wakora isuku dore ndahanduje mo hano muri douche hakora isuku hacisha kan yibaze tutse ngasanga urubanje nana kwiyahura yandirimbo nari ya kivumbi yibaze mbyutse ngasanga urubanje nana kwiyemera nana kwiyahura sinabaye akadeperi sinavamo akadeperi karenze ukumuntu mbucuri akoze mana aro Guys, guys, umva naguze ikintu kiswe inkweto nshiye mu mujyi njya kureba mama ngiye mu rugo kagakote se sikeza cyane akaba mama les gens d'ici akaba mama imumbwire
ninkambara nzabereka kuko bizabisa neza dore nagahashye muri City Tower ego ngahe nguko rero guys nagiye ku mushuti wanjye ukora inzara ceceka ho shi komeza bivuga ngizo nzabikuramo cyo ngibyo eshu regenda ahantu wasanzwe kana wa aho ninde kuvuga ko ndi bukuvugeze ninde bivuze wundi muntu muziranye ko inzara ninde woyi watuziranye ko inzara wibaza ko inzara zose nkuresha ari wowe zikoze umva mushitangi ko inzara ari kwirya we igize icyo cyara umva abashusi mbere siko naguze tukweta se kwa make make cagu ariko arahantu karaga kwetu gafite telefone avuze ati ninka ninkereka abafana banjye aravuga ati cyacyo kiburya nakigenda cyane Shu wabikoze abwe ni iki nimero zacu Arasi Yi sawa shari wakoze kuza kuduteza imbere Ese ko tuyikiriza Uzagaruke Uramukiriye se ko yararakaye Shu wamukoreye nabi Oya Ko nta mukiri w'ijya umpakanira Ako shandikibe shu ibintu mba nikora ejo nzajya kwisukisha nyine ako na n'ukuntu nsi guys imihanda ya kigali mwayibonye ya nyamidros iyo bisore tuzanye irarenze ngo murabona ngo umuhanda ngo uyu ngi ni kaburimbo ngo izi ni dodane ngo iyi ngo ni hoteli ngo iyi ni farumasi kandi ubwo muri kubibona ngo iyi ni hoteli ngo iyi ni farumasi guys reka tugende tugeze kwa mayaka twamboke talam abashuri reka tugende shambe mu mavideo Mbuko nubivuze wagira ngo bamfatiranye bamfasha akaboko banze ko ngenda niko ko mwamfasha akaboko mwandekuye nka hata kwa mayaka Abasho mbamba bwira dore ngeze muri free zone y'iwacu muri mu kubita mwice mu bice no free zone ni y'abana turu si muhabonye hanyuma I take a risk risk tikisha afite abana batatu yego uburongo yego se afite n'abandi yabyaye shuwa guys ajya mbabwiye ko ahangaha ntikinze risike yo gufata telefone kuko haba barakwiba bagahita birukanka bakirutangira ahantu hitwa ngo ahantu hitwa ngo ibeshyo hari amagara yawe nsanga ahangaha niho birukankira Zami, muri haramagara unsanga ha. Nkomeze mfate video cyangwa mbireke, cyangwa nkomeze nyifate ubundi. Basange muri haramagara unsanga. Ehaha. Niga. Ukuraho iryo twanga nifatire vlog uyabyihore n'ubundi ntaryo nafashe ntaryo nafashe abashumva mbabwire simubonye se ukuntu duciye kuri Thompsone tugiye guhaha tukabona nitunze ugurunya tugahita twijijisha uzi ukuntu umucuruzi tumwijijishijeho duhita tuvuga ngo yewe ngo tuzaza ejo kandi ubwo ejo ntabwo tuzagaruka kubera ko nyine wagaruka ute se shimi yanjye ubonye
Thompson zingana uko gusa zaba yazihindira ata ejo ntaza azihindire batari bazigura zose ntago yaguriraho inshashye ukuntu twijijisha murabibonye so habora ubureba kigali yose pa alo ubureba kigali yose dore sezike abonye ko shashashu mwanjye ari ahantu nahagendaga n'amaguru ntanasiba n'ishuri ariko siko ntari nagiye kuvugira bashyiremo kaburimbo ndatari nagendaga n'amaguru ngasiba ishuri nasibye ishuri inshuro nyinshi kugeza nubwo headmaster yambwiye ati cara hano mwana wa umbwire nzagukubite amabuno nyemeze kutageza ku ishuri ariko shahari kure iyo hantu hari ibitaka haba ari kure sinzi impamvu iyo hageze mu kaburimbo biroroha so rero guys ndibaza ko ubuzima bwanjye mubahaye mu minota mu masegonda atarenze 30 byose ndabivuze abantu baza ahangaha ubwo bishatse kuvuga ngo muhise mumenya ahantu dutuye sibyo aribonye bye ndiryamiye abashuma turi mu mavena egasa warashukanye ako disi sha umva hano pe ino vyo yose uyireba no kwerera ntago nayicishamo shumi zanjye ahantu nyine aha hantu mva nkubwira mama aha boro tukiri abana nako se tukiri abana aka kantu siba gashyize ejo bundi oya kari gasanzwe ariko ari kabi cyane nyine ibi bintu se bishyize ejo bundi ibi ni n'ibyo ejo bundi bundi pa raporo n'ahandi kugeza twacananye nawe ariko cyane ngena mu nzu yego nyine umva nkubwire sinzi ko utabizi neza ko yego mana yanjye we tugeze mu bwira kabiri bwabo ndi bwabaye muri amerika bye nyine hakiri ibyondo babaga ari urucabana noneho twazaga kureba abakuruga tuvuye ahantu twabaga ku bisima habaga ariko rero utu tuntu bagiye bashyiramo dutuma ahantu haba hafi ubundi habaga ari kure haba igo naho ubundi zisa subwo koko wina uva aho ugiye hose ahantu hose ugiye usanga ari hafi aho ubundi najyaga noneho rugakiri muto najyaga nza nkamuheka nkamuzamura haba cya sikayira umva twiruka njye nirutse nasi wiruka wa gicucu umva mwabashe rimwe dore ahantu twari turi tuba twambukiye ni mu ikorosi rya danje umva bashya oya turahageze mutsa ese subu uyu ntabwo ari umwanda we ndi kubona mu hano imbere oya urutonde ndi kubonamo ariko ntuzane n'umwanda ubwo ni za tentire zanze gushyiramo si byo ibaze sobe kwa rubangu ariko iyi ino ntuza ni ibintu ni tiripuregisi ubwo igabanya hehe na hehe n'abahinzi sikora cyangwa se kwa rubangu batuyiwe iyi ngo jyane muri marato cyangwa hano hepfo ku muhimba mwana siko wagira ngo twaje muri marato kayizanga bari bandangije is today bari bandangije nyine ndimo ndakambye impanga nihanagura umubiri wanjye umva ugira amavuta adashira hanyuma nahise njya gukoresha inzara nyine ku
kugira ngo mvire mu mugi rimwe depanse nziveho n'abandi ba n'abandi banzi bakuzi sho kimwe nuko bakuzi nanjye batanze mvune sinjya gushaka amafaranga bibanza no kunshanga iyo nshuro yari ya gatatu amafaranga yanze kuza mva nari nsigaye ndi sufuri kabisa if you know sufuri nari nsigaye ndi zero zero plus zero iko zero plus iko zero umva byarangiye by the way nyabonye nyine sha mva ndatahana natashye ntinze ndangije njya gukina ahantu kazi.